Amadini ntugire ngo abashinga amadini, ntugire ngo ni ikindi, ni amafaranga bashaka. None se nimutura? Kuru ntabwo ari itegeko, dogiteri, atura ubushaka. Idini ryose rigira 3D: dogme, doctrine na discipline. Namaze gushyiramo izo 3D, wowe ukora ibyo ushaka, ntabwo ukora ibyo ushaka, kandi wowe uzi ko ubishaka, wowe ari wowe wibaza ngo urabishaka, ukanabishaka kundusha jyewe rimwe na rimwe. Nkifata nkajya gutanga icya cumi n'ubu. Ahubwo jyewe ntanakubwira nikiri ku kanya nyira ngo uri kurambuza umugisha. Ni business, nazi kubwiye 3D. Idini ryose rigira 3D, ari discipline, doctrine na discipline. Iyo doctrine niyo mbi, kubera nyine bakwemeza na dogme, bakwemeza ibyo, bakwemeza ibintu ku ngufu. Dogme ni ukwemera, doctrine ni ukukwemeza, ku endoctriner. Ubwonko bwenda butwara bwose, ndakwendoctrina nyine. Hatarimo doctrine ushobora kunyemeza sinemera. Hanyuma hari icyo nemera muri église, ni discipline. Ya discipline yo ifite ikitumariye. Doctrine na dogme ntabwo yemera, ntabwo byemera. Nta kwemeza ikintu ku ngufu, byiza uramenya.